ni gute Facebook atawe munya kuri umusasha ya Facebook nago ni ngoma muvuge kuko niyo kamera Como no tazi guhagarara ku jambo rye nk'umuntu w'umugabo so urikumva n'umuze umusaza ngo bamuzi ngo ko kutabumenya kuri yame ingiri media none se reka ngo yereke first boy njewe nawe twitere story gangster nta nubwo yari ahari yabaga ari ibyumba yabaga kwamya aho ngaho twitere story kavuze ariko mana ubundi duko strike imeze gutya sinibyaje nabati ntari bitugiye ku mashini aricara playinze tujye muri mutu zimwe nk'abasani dukoranye ikintu nkanahuje twanahuje none na mine idari nange uri kuzimwereza yarangiza akajya kwiyitira ikintu cye nwangu nawe arabizi man gangster ntago ari serious Yamen, msaza rwose nawe ndi mutima muzi. Zamani usajbani ni gia fresh ariko man boss mudi ni ama gia fresh ariko bo cyakoze kankubwiza kuri mine bango nguvuga ngo bex eh gafe kwa yangu efe kwa yangu.